Anyumve rwose, nshaka ubufasha. Hano muri Kongo biri kwanga, baturashe. Ehehehe, ibintu byakomeye. Ibintu byakomeye kugeza n'aho abasirikare b'umutwe wa FARDC bifuje kuva mu gisirikari bakiyunga na M23, bakarwanya ahubwo igisirikare cyabo. Ibintu byakaze muri Congo kugeza n'aho n'abasirikare bwabo ba Congo bari kwifuza kuva mu gisirikare cyabo bakiyunga na M23, cyangwa bagashaka, bari kuvuga ngo bashaka kujya gushaka ikindi gihugu bajya kubamo. Supposed to hear of this. Banyita Mvikotoje. Abantu mwe rero, hano muri Kongo ibintu byanze. Nshaka ubufasha ahantu umuntu wese uri, buri hantu hose ari, anyumve rwose, nshaka ubufasha. Hano muri Kongo biri kwanga, baturashe, abantu bose bapfuye usibye njye usigaye. Supposed to hear of this. Usigaye, ubundi abandi bose bapfuye. Yemwe, M23 yaturashe. Nkuko nabibabwiye, muri Kongo baturashe, abantu bose twari turi kumwe barashe, ninjye usigaye. Nabuze n'ahantu nyura, nabuze ahantu njya neza neza. Ibintu birakomeye mwa bantu mwe. Supposed to hear of this. Kuva muri Kongo byanze neza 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 neza.